Yes, right, ni nyuma y'izo mixing za DJ Fawaz on the top. Ku bantu bari kureba muri tablo hejuru hariho amagambo yanditseho ndetse kabaho na nimero za telefone. Nimumuhamagare ufite ubukwe, ibirori runaka, ahantu mu kabari, aho hose ari mixing ingoma neza cyane. Reba umwana ukuntu avanga ingoma ariko sikia wowe Fawaz on the top. Bimeze bite? Nimumuhamagara ba mixingire we kwa ino saa teke ndabaruzi ndababona you right. Yes, kurikira wumva amagambo ari muri indirimbo bahise Carry Me Like a Fire in Your Heart, ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Bimeze bite? Iyi ndirimbo ni indirimbo y'abantu bakundana. Kurikira wumva amagambo ati hari igisubizo, umunsi umwe uzamubaza impamvu yagiye, tubaho tukarira tukanapfa ndetse tukanaseka. DJ Innocent kwa Fawaz aho ngaho kuri studio tuzafata inzira y'uburibwe mbere yuko byongera kubaho, kongera kubaho nanone. Kurikira amagambo ari hakuno mu ndirimbo. Indirimbo nziza. Reka dutangire nshuti, reka dutangire. Marira aracyari hano ava mu mitima yacu, kugeza iteka. Ni igihe ukeneye urumuri uri mu majoro ya wenyine, uzantwara nk'umuriro mu mutima wawe. Carry me like a fire in your heart, ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Kurikira indirimbo nziza cyane. Bimeze bite? Hati hari umugezi, uwo mugezi ni inyanja, uzabibona kandi uzamubaza impamvu hari ibyasigaye mu gihe dukeneye kuba tukiri aha nanone. Ariko ibyo byasigaye dukeneye hano, reka tubifate bitubere inzibutso, twongere kubaho nanone nk'igicucucucu. Se bimeze bite namwe muranyumva? Ati reka dutangire nshuti, reka dutangire. Reka urukundo ruze ruve mu mitima yacu, kugeza igihe tuzifuza urumuri mu majoro ya twenyine. Ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Carry me like fire in your heart, ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Indirimbo niko bayise, indirimbo nyibature abantu mukundana. Indirimbo ni indirimbo nziza, indirimbo nyitura abantu mwese munzi ku Gasobane by William byose, umusore usa na Yesu. Indirimbo ibashimishe. DJ Abdu, DJ Regis, DJ Shafi, DJ Trezor ndetse n'abandi ba DJ nka Badedoni n'abandi bose mwese. Iyi ndirimbo ibanyure, ibashimishe. Bantu b'igisenyi Rubavu ndabakunda cyane ko ariho nturuka. Reka dutangire nshuti, ngaho reka dutangire. Reka uru rukundo ruve mu mitima yacu, kugeza igihe uzakenera urumuri mu majoro ya wenyine. Ntwara nk'umuriro mu mutima wawe, ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Nanjye mu ntware nk'umuriro mu mitima yanyu. I love you so much. Nukuri ndabakunda we. I love you. Mana yanjye we, sinzi uko nabivuga, ubwo wabivuga bwakwira bugacya. Gusa indirimbo ndayibatuye abantu mukundana, by'umwihariko abantu mufite amakupure. Indirimbo yababera nziza cyane. Ni indirimbo nziza ukamubwira uti bebe, carry me like a fire in your heart, ntwara nk'umuriro mu mutima wawe. Bimeze bite mambo? Ni amagambo y'indirimbo meza hano. Hey, uyu munsi naje noneho muri bibihe ndabafite. Mbibutsa ko filime episode ya mbere kuri filime bise Lost Year iyo yatangiye kwa sesekara. Ibyo ntimubyibagirwe. Lost Years. Bimeze bite? Ese iyo filime imeze ite?